Ubwo nibye telefone mama, ngiye kumuhamagara mutesha umutwe, ndamuvaho ari uko amaye ibikoresho byose by'ishuri. Ibi ntabwo nabihoramo. Alo papa. Karame muhungu wanjye, rwatubyaye Kirisitiya. None se ko nari nkeneye amafaranga y'ishuri? Ngo amafaranga y'ishuri? Yego. None se Kirisitiya, ko nari nzi yuko uziga ukageza mu wa gatanu, none imyaka 5 ikaba ishize ukiri mu wa kabiri, urumva ayo mafaranga naba ndi gutanga yaba ari ayiki? Kireka niyo imyaka wasibiye ari insinzi kuri njye. None se papa. Karame debe ryanjye. Papa, reka kuntuka udatuma n'ubwenge nari nsigaranye bwo kukubwira ko ibikoresho by'ishuri byashize nkabikirage. Umva Kirisitiya, yakunze ibikoresho by'ishuri kandi mu ishuri mbona uri idebe, icyaba cyiza ni uko waba ikiragi. Oya papa. Nibyo, ukareka kuzajya unsaba ibikoresho bya buri munsi buri munsi kandi udateze no kuba umukuru w'isibo. None se papa, ubona ni inkandagira bitabo bihagije? Nose ni kuko uvuga ko ndi inkandagira bitabo? Ngo kubera iki? Kubera urwo rutwe rwawe rwuzuyemo amazi y'ibiza batanaraye akano yayandi umuntu atarenze umuhogo. Se papa, ubona ni inkandagira bitabo bihagije? Oya Kirisitiya, ntabwo uri inkandagira bitabo cyane bikabije. Nose ni kuko uvuga ko ndi inkandagira bitabo? Mbese iki ngicyo nicyo washakaga kumbaza? Nibyo, nturi inkandagira bitabo, ahubwo uri inkandagira bitabo cyane ku buryo utabasha no kubona iherezo ryabyo. None se papa, ntibavuga ngo inyana ni iya mweru kandi isuka igira isoko? Ego mwana wa, niko papa yatubwiraga tukiri bato. None se papa, nimba ndi idebe ukaba uri papa, ubwo wowe uri iki? Ndikira, ndiki, ntacyo ndicyo. Urakoze cyane, umbwiye ko uri ubusa papa. Umva Kirisitiya, ndaje ngwirukanane na nyoko kuko sinabyara umwana ushira isoni nkawe Kirisitiya, uranyumva neza? Yego papa, bavuga ibigoramye imihoro ikarakara. Ariko Kirisitiya. Karame papa. Ibigoramye ninde, imihoro ninde? Ibigoramye ni njye n'imihoro ni njye. Umva Kirisitiya, kunyibwirishwa neza ngo nwe ngo nwe ngo nwe ntaribyo biri butume ndagukora mu majigo ningera aho ngaho n'ibi bigambo byose umbwiye, ikintu ndi bugukorere nawe kirikorezwa amaboko abiri. Ko wagira ngo si papa tunavuganaga nawe, ubwo mama ndarimukondeye.